Muri stade i Gitega nari mpari, haje umusaza witwa Moses Korora w'Umutanzaniya. Hanyuma arasenga, aravuga ngo tugiye gusenya imirimo y'umwijima muri aka gace. Yirukana abadayimoni, mbona abantu bagwa hasi muri stade. Ikintu cyantangaje, imbaraga z'Imana zagenze ibirometero 4 kuva aho stade yubatse. Ibirometero 4. Mwambaza ngo mwabimenye mute? Kwa gavana yari yimanye stade, abantu bari we mu rugo abadayimoni barabakubita, baza babazanye. Kuva aho stade yubatse kugera aho yari atuye byari ibirometero 4. Ibyo nabibonesheje amaso. Uwo munsi yarasenze, aravuga ngo tugiye gusengera abagwayi. Yari afite impano yo gukiza abagwayi. Abadakiza aka kanya n'ejo muzakomeza gukira. Ndavuga umusaza aratubesha, arananiwe. Ariko numvishe nijoro abantu bavuza induru, saa 9 y'ijoro ukumva umuntu avugije induru ngo amaso arahumutse, ukumva saa 10 ndavuza akaguru kararambutse, kubera ko hari ukubaho, ari ubwiza bw'Imana. Hano hakurya ikabere hari bene data tubana hakurya hariya, bagiye kwa Mariyamu, bari bafashe imodoka bonyene bavuye hariya bagiye kwa Mariyamu. Baragenda, bagenda baririmba bafite ibihe byiza, baragera kwa Mariyamu. Mu gitondo arababaza ngo mwanyuze, baramubwira, arababwira ngo musubire mu modoka uko mwaje, mugende ku kiraro mwanyuzeho mukirebe, hanyuma mugaruke mbabwire. Bagiye basanga nta kiraro gihari, basanga nta kiraro, nta gihari. Bagaruka batitira bafite ubwoba. Arababwira ngo Imana yarinze imiryango yanyu amarira, ishiraho ikiganza munyuraho. Hano hirya, hano mu Cibitoke hari umukozi w'Imana yakorera Imana ku rusengero, ari umukene ariko yuzuye umwuka w'Imana, afite ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwe. Bene data baramugambanira. Dufite abantu mu rusengero batari abatagatifu cyane, bakwiye guhura na Yesu, baramwanga, baramugambanira. Hanyuma bategura ibisambo byo kumwica. Biraza yamanuka ahantu hamanuka cyane n'akagare, hanyuma bahita bazana umugozi bafunga ku giti cyo hirya ibarabara n'ico hino, kugira ngo nacamwo bihuriremo. Ari haramanuka aririmba yuzuye umwuka w'Imana. Ahageze yumva ikintu kimuriye mu kirenge, amanura akaguru, akaboko agiye kwishima munsi y'ikirenge kuko yumva amerewe nabi, ahita aca munsi y'umugozi. Hwa! Bene da, imbaraga z'Imana ziracakora. Bazagutera bazananye inzira imwe, bahunge baciye mu nzira mbi.